Umwana w'umukene aratigita, ngo umwuka wari wamufashe, ngo imujyanye kwa runaka mu nzu, ku mutegetsi runaka, ngo umukobwa we azamurongora. Uwo mukobwa nawe akavuga ati: "Imana nyeretse uriya." Ubwo ni ubuhumyi. Inshuti zacu mudukurikiye kuri One Top Media TV, twongeye kubasuhuza. Uyu ni wa mwanya twabwiye tubagenda tubakora ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye. Nk'ibisanzwe ni wa musore wanyu Manzi. Twari turimo turatembera, ntimutubaze ngo turi kuva he, turi kugana he, kuko iteka ryose dukora cyane kugira ngo tubagezeho ibyiza. Tudatinze rero, twari turimo turatembera, duhura n'umusaza aho yari ari kwiyotera akazuba. Turavuga reka tumuganirize, twumve ajye ibyo adutangariza ku birimo biracaca muri iyi minsi. Nta bindi, ni ubuhumyi buri mu bantu. Reka nawe atangira twibwira maze dukomezanye. Maze twari tubanje kugusuhuza. Muraho neza. Muraho. Muri mu muco dusigaye twahawe ngo nawe ugikora mu kiganza. Wowe kare Covid yagakoze. Covid yaragakoze, yashyize agashyi ya nubwo itari yarangira, dukomeze kandi tunayirinda. Tuje tukwegera, turi mu kiganiro kijyanye n'ubuhumyi burimo buragaragara muri iyi si, ubuhumyi bugiye butandukanye. Ese hari ikintu waba warabibonyeho? Ubuhumyi bwatukanye mu bigo, abasore ubu n'abasaza basigaye babujyamo, ariko cyane cyane urubyiruko, bakakwiba, bakakwandagaza, bagutwara televiziyo yawe, bagutwara n'imodoka na moto. Ubwo ni ubuhumyi. Bagutwara ibyawe babinjiye mu masengesho, kuvuga ngo Imana yabivuze. Ubwo ni ubuhumyi. Bagutwara umugore ngo Imana yavuze ngo uramuzi uwawe. Ibyo ni ibintu by'ubuhumyi. Mbese mujya mubibona? Mbese muragana hehe? Turabibona, niyo mpamvu natwe nka One Top Media TV twavuze tuti reka tubikoreho ikiganiro, turebe na tunakore ubushakashatsi. Ese muze twinjiye neza mu kiganiro, ubundi washatse kuvuga ngo uyu muntu yabaye impumyi? Ubundi iyo bavuze ubuhumyi, umuntu ahumate? Hari uwahumye ku mutima, ku maso kometeri akaba yarahumye bitewe n'uburwayi yarwaye. None hakaba no guhuma warize kaminuza, uri umunyabwenge, ariko ukaba impumyi ntibone. Umuntu agufata, akagushorera, akakujyana ahantu, akagutwara diplôme, yagutwara ubumenyi bwawe ureba n'amaso, akakubwira ngo azagutumaho. Ubwo n'ubuhumyi, uba wahumye. Hari ubuhumyi bw'amashengesho, ibyo wabonyeho hakaza umwuka wera ugatigita, hakaza n'ibindi by'ibitangaza. Ibyo ni ibintu byitwa ubuhumyi. Ibyo rero mwaratekereje hajya televiziyo yanyu ni iyihe? Ni One Top Media TV. Iyo iriya televiziyo niyo yatekereje ko ubwo buhumyi, iyo ndwara, igashaka igisubizo cy'iyo ndwara yakira. Natwe nirwo rugamba turimo, ngo turebe ko twarwana urwo rugamba rwo gukiza icyo cyorezo cyateye mu bantu cy'ubuhumyi. Mwese muze nibura hari aho wowe barigeze kubona ubwo buhumyi, nibura ngo uduhemo urugero? Rweye cyane. Umwana w'umukene aratigita, ngo umwuka wari wamufashe, ngo imujyanye kwa runaka mu nzu, ku mutegetsi runaka, ngo umukobwa we azamurongora. Uwo mukobwa nawe akavuga ati: "Imana nyeretse uriya." Ubwo ni ubuhumyi, kuko wa mugabo ni umushonji, wa mukobwa arahaze, azamugaburira itazarya iki? Si inzara se? Itongo se? Si ibibazo se? Hari n'ibibazo bindi, umuntu akaza avuga ati: "Iyi modoka Imana yavuze ngo yitange." Ubwo ni ubuhumyi. Urayitanga asubirana iki? Umuntu akaza guhanura ngo Imana ngo iguhaye imodoka, kandi wa wundi uguhanuriye ntayo afite, ni umukene, umutindi, nawe ntabwo yanze, yewe anarashonje. Uze ko iyo ayikura hehe? Iyi modoka uzayivana hehe? Ubuhanuzi Imana ivuze ko uzayikura hehe? Ubivuze ninde? Abikomeye kuki? Urerekeza hehe? Ngo aguhaye inzu ya etaje, nawe ntayafite kandi nawe arayikeneye. Ibyo bintu ni ubuhumyi. Ubwo buhumyi rero niyo mwitegereje, iyo televiziyo irateje gukangura abantu ibyo bintu bakamenya ibyo ari byo, mwakoze neza cyane. Twabitekerejeho. Mwabitekerejeho. Kuko kugira ngo tujye kubitekerezaho, hari agakuru twari twarumvishije. Narakumvise. Narakumvishije ko wa musore wavuye mu cyaro, yari avuye ahantu kure. Ashaka humuka. Ari ngombwa gushaka humuka. Nabonaga ashakashaka, kandi humuka yari iri ku mutima, humuka ari mu bwonko, humuka yari ayifiteho, ariko baje kumuhuma amaso, bamutwara telefone kuri yabonye, bamutwara imyenda, inkweto, agenda uko yakabaye. Yari yahumye, yamaze guhuma kera, yari yamaze guhuma byarangiye. Nk'ubu ngubu babatwariye kamera yanyu, ubu mwahumye. Mwese muze. Hmm? Ubundi ikintu cyahumuka waje kukimenya gute? Nanjye kumenya maze kuryama ndi gutekereza abantu bagenda mu ngo, baza kunyigisha abanyamwuka, abanyamashengesho, ariko hari Imana, hari ubuhanuzi bw'Umwuka Wera budahuye n'ubw'inzara, budahuye n'ubwo hantu ibyifuzo bifite ku mutima wawe. Njyewe iyo niyo Mana dukeneye, niyo Mana dushaka kumenya iyo ari yo. Ntabwo ari ya yindi yo gushakisha bivuye ku nzara dufite, twabura icyifuzo dufite cy'inzara, ngo ngiye guhanura uriya mukire, nimara kumuhanurira ari buze kumva iki n'iki. Oya, ntabwo ari byo. Ubu Imana yitiriwe ibindi ibintu byinshi cyane hano hanze. Nuko rero nawe uranje ati mba mbonye ukuntu ubuhumyi buhari. Natwe nka One Top Media TV twararebye turavuga ati reka koko tugane, cyane cyane ko nari nabonye muri iriya video wari urimo. Nari ndimo, ariko icyatumye njyamo, icyambabaje ni uriya mwana w'umusore. Ndagira ngo tugarutseho gatoya, dukurikije n'iriya nkuru tubonye, nawe nk'umuntu wakinyemwo warimo uragaragaza iby'uriya musore, ugire inama utanga ku buhumyi buri hano hanze. Icyo urubyiruko cyane cyane, mukure amaboko mu mufuka, mukore. Ibyo byose baterwa n'ubukene, kuko wakoze ufite umusaruro ntabwo ajya guteka umutwe, kandi guteka umutwe uri gukora ibyo byose biraterwa n'ubute, gushaka gukira udakoze. Niyo mpamvu agenda yagutekera umutwe undi musore, akamutwara televiziyo ye, akamutwara telefone ye, akamutwara inkweto ze, akamutwara ikoti y'igipataro ye. Buriya ni ubukene. Akavuga ati ngizi ipataro ndayikuzanira, akarenga. Weho ntabwo wabaye umuryango w'abatekamutwe, uyimuhaye uzi ko ari buze kwigarurira, ariko ntabwo igarura. Usize mu rugo ariko na televiziyo, ariko usanga yayiteruye yayijyanye. Wari uzi ngo ni umuvandimwe wawe ufashije kurara, kuryama, ariko ntabwo ariko umuvandimwe yabaye umujura, ndetse ugiye guhemuka no mu muryango, inshuti yawe ugiye guhemukira. Ubwo ni umutima uvuga ngo humuka. Ni ese uyu muntu njyanye mu nzu iwacu, kwa papa, kwa mama iwanjye, kwa madamu wanjye, kwa mushiki wanjye, kwa muramu wanjye, ni umuntu ki? Ni muzima? Ha? Ese koko nanjye aramba arabesha mu bunyangamugayo mfite cyangwa ntabwo? Icyo ni ikibazo kiri, nibwo burwayi mufite ubu ngubu. Nibyo twakora rero, ni iki mwakora? Uramutse ukora ibyo ntabwo byazamo. Uramutse ukora mu gitondo ugenda ugakora, bwa budemaguji bw'ubujura ntabyo wakora. Ubu ngubu abandi baramuka bavuga ngo bagiye gusenga Imana, ni imburamukoro, ngo bagiye mu butayu, ni imburamukoro. Ajya mu butayu, Imana imwereka icyo akora. Burya Imana irakora, burya Imana iraguha, Imana irakubakira, Imana igushingira umusingi, iguha ubwo gutekereza, ukavuga uti ndakora iki, ukagikora, ukarambura amaboko ugakora. Burya Imana iyo uyisenga iguha byose. Bariya abantu rero bajya gusenga bakavuga ngo Imana yavuze ngo izakora ibi n'ibi, iyo ibivuga ugira gusubiza. Ivuga ikora. Ivuga ikora, ivuga ikora. Niyo mpamvu ubona ngo ni abatekamutwe, ngo bajya mu butayu. Ariko Imana yavuze, nini ishobora kuvuguruza? Iguha ubwenge, ukamenya gusoma no kwandika, ukiga kaminuza, ugakora icyo utagomba gukora. Imana iguha ubwenge, ariko bivuye mu waba utaguze ikibanza, ukavuga ngo uzubaka inzu. Ya, biragoranye, kuko sinzi iyo nzu wayubaka he udafite icyo kibanza. Nimukore kandi mushike ubute, Imana izabaha imbaraga zo gukora. Humuka rero, yaba nziza uhumutse ku mutima, mu bwongo, mu maguru, mu maboko no mu bitekerezo. Urakoze cyane, urakoze cyane. Reka duse nk'ababacumbikiye aha ngaha, kuko tuzakomeza tuganira byinshi. Turimo turagerageza gukora ubushakashatsi mu bumenyi bwinshi buri muri iyi si ya none, ari nako tunagenda tunakoraho ikiganiro, kandi nizere ko dukomeje kuba turi kumwe. Ubu ngubu ndakeka ubutaha utazamutumirwa, ahubwo ugiye kuba nk'umusangwa, ko nabonye ufite ubwenge bwinshi cyane, ufite ubumenyi bwinshi cyane wagufashije Abanyarwanda ubasangiza. Natwe One Top Media TV tuhababereye ngo tugende tubafasha mu kugira ngo kino kiganiro kigende kibageraho 5 kuri 5. Ntidushoje, ahubwo tuba ducumbitse aha ngaha, tubabwira ati nakagaruka. Gusa tubashishikariza gukomeza mureba aho ngaho, mukora subscribe, comments, like ndetse na share, kugira ngo buno butumwa bugere ku Banyarwanda Bajya bose. mu Ni One Top Media TV. Babigenza bati? Ni ukujya kuri telefone yawe, ukajya kuri YouTube, ukajya ahashakirwa, aho wandikamo One Top Media TV. Ubundi warangiza ugahita uratubona, dufite logo yacu itugaragaza. Wanze ugahita ubona uhakanda aho ngaho, uhita ubona ibyo biganiro byose uko bigiye bikurikiranye. Wanze ukarebamo ikigushimishije, hagiye hariho ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye byiza bishimishije. Ugakandaho. Ugakandaho. Ukareba n'ahanditse subscribe, naho ukandaho. Ukajya n'ahanditse like, naho ugakanda, naho comment, naho ugashyiraho, nta Byose kibazo. bikizira aho ngaho. Aha se wamara kugenda ukireba amakuru yose. Noneho Humuka, kuyibona ute? Wandikamo humuka. Wandikamo humuka. Humuka. Ukibona kabisa. Wandika humuka, byose biraza. Tubibona byose. Byose bikaba bishyashya. Kabisa. Mbese urahumuka neza cyangwa bigenda bite? Urahumuka cyane rwose. Aha uhumuka gute rero? Kuko bitewe n'ibiganiro bigiye biriho byiza, bigiye bitanga inama zigiye zitandukanye. N'abakureye umubare babona. Kabisa rwose. N'abagutekeye umutwe babona. Kabisa rwose. Ya, murakoze cyane. Ugahumuka. Nuko. Kabisa rwose. Okay, nuko. Reka rero dusezere ababa badukurikiye magingo aya ngaya, tubavuga ati ikiganiro cyacu ni akagaruka. Ngaho reka tubavuge uti murakoze cyane. Murakoze cyane. Kandi nawe wakoze kutuganiriza. Okay, murakoze cyane. Yeah, murakoze cyane. Ngaho reka Aho tube ni humuka. tubarukiye aho ngaho kabisa, ntibahumuke. Muri aya mazu. Hano rwose, hano mu mujyi. Mu yihe nzu? Si muri turabona hari amazu. Ni hano mazu n'amazu aha ngaha hano rwose. None se ubwo mufashe filime yanjye muragiye, ubu se nta kintu musigiye? Ikintu buriya turareba, reka ndavugana n'umuyobozi, turebe, cyangwa se turebe ukuntu turabigenza nko kuri telefone. Kuri telefone. Njyewe nibwo buhumyi bwo butekamutwe, njyewe ntabwo ndabyemera. Wa, ntabwo. Ibyo twabyenga. Mutwe. Ibyo twabyenga rwose, njyewe ntabwo nabyemera. Ibyo ni imitwe abantu bajya bavuga. Aya ntabwo ari ya mitwe. No. Turebe ukuntu tubigenza kuri Amashusho telefone. yanjye yajyanye mu Buraya, bajya ngo ni kuri YouTube. Ni kuri televiziyo. Televiziyo. One Top Media TV. Ubu si Sinyaburayi buriya? Ni Amerika buriya? N'abo mu mahanga bayirebaho. Reka numve. Halo, ngurambonye, umbonye he? Mu Budage? Kano kanya se? Yo, ntabwo mbyumva neza, ndi kubona n'abanyamakuru. Musange ngo hari shitingi ngo y'umweru ngo yubatse ngo imeze nk'inzu ntihari koko. Genda amazu leta niyerika. Aka kanya babihajeyo, ntabwo ncika, ntabwo ncika. Urakoze cyane mwana wanjye, ntabwo ncika. Manza wumve ko ibintu byageze i Burayi. Oh, ibintu bisigaye byaroroshye, turi mu isi. Mba amafaranga rero. Amafaranga. Ubu ndumva manager akiri mu kandi kazi, ndamubwira turebe ukuntu tubigenza kuri telefone. Ibyo rero njyewe. Ntabwo mbyumva ngewe. Ntabwo mbyumva ngewe, ntabwo mbyumva. Iyo ni imiti mubwira mwumve. Hagarara aha, hagarara, hagarara, hagarara. Ntabwo mbyumva. Abantu, umunyamakuru, mubyohereje, mubyohereje gute? Mubyohereje gute mu Burayi? Muri amabandi, ahubwo muri amabandi mwebwe, muri batari ngo muri Amerika. Ntabwo turi amabandi, muzehe. Kano kanya. Ntabwo turi amabandi. Byose bigeze gute? Nyine ni bya bindi bita ikoranabuhanga. Ikoranabuhanga se ugahita unjyana tutavuganye? Tutavuganye. Ni ikoranabuhanga, si urizi se? Sha, banabavunaguye rwose, habuze gato n'abavunaguye. Muzehe, urakoze kabisa, urakoze. Oya ma, oya, mwansi. Urakoze cyane pe.